Nkuzaniye akavoka. Hey, iyi ni zo mbuto uzaniye umuntu w'umubyeyi se? Ngo nibwo rubuto muzaniye kugira ngo nyine narya imbuto akana kazabe kameze neza. Ye. Eh. Iyi se ndeba yabaye yasuruye, yabaye nka bya bishera biba byabuze abakiriya, nibyo? Oya. Nta kandi kantu uzi uzanyemo aho ngaho? Oya, ni iyo voka nari muzaniye, nari nyuze hariya ndavuga nikamuzana akavoka. Nta n'utundi tuntu uzi umuzaniye? Oya, nta kindi. Ariko kintu. saba ibyo. Jesus! Ibyo nibyo uzaniye umuntu w'umubyeyi wateye inda, ugize kuko nziza akavaho uruhu cyangwa kubita n'uyu mweyo. Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewe. Ni isoni. Songa libala oh yeye. Ni ibiki se? Ni ibiki? Ndamaze, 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 ndamaze. Ku ngoma ya Udatuma njombamo n'iyi myeyo ahubwo. Nta soni? Ariko se wowe, hoya, reba ukuntu nta soni ugira. Ugize kuza ukenguza, baragufunga uratorotse, nguzanye amavoka ahangaha. Ni imboga se waruzanye? Ni ibiki? Ni ibiki waruzanye? Ni ibiki? Uracyari, ni ibiki waruzanye? Waretse nkigenda ukareka kuntaragura mu Wagize ukambira mu rugo, ubundi urakora iki?